Iyo ugeze ahitwa Karambi ni mu murenge wa Murundi wa karere ka Kayonza mu ntara y'Iburasirazuba usanganirwa n'amazu meza ndetse ni santere uvuga ko ijyanye n'igihe. Nyamara ariko abaturage batuye muri kano gace ndetse n'abakorera kuri iyi santere baravuga ko ibibazo ari uruhuri ndetse bakavuga ko ntako batagize kugira ngo bishakemo ibisubizo ariko ngo bakabura ubibashyigikiramo. Ibi byose babihuriza ku kintu kimwe cy'umuriro w'amashanyarazi. Aho bavuga ko imyaka isaga 10 basabye umuriro w'amashanyarazi ndetse ngo bakaba barageze naho biteranyiriza amafaranga asaga miliyoni enye z'amafaranga y'u Rwanda ariko ngo bamaze kuyashyira kuri sako ngo bategereze ubundi bufasha banasaba ikigo kibishinzwe cyarege ko aricyo cyabafasha kibabwira ko ngo bitashoboka ngo aya mafaranga ari make cyane. Ibyo bo bavuga ko ngo ibi byatumye bongera kubikuza n'amafaranga ngo barayirira ubundi bemera ngo kuguma mwicura burindi dore ko ngo iki kibazo bagitatse inzego zibishinzwe zikaba ntacyo zigeze zibikoraho nk'uko aba baturage babidutangarije banatubwira imbogamizi zirimo. Hano hakaba ari mu kagari ka Karambi umurenge wa Murundi na karere na Kayonza umudugudu ni Rumuri. Ibazo dufite rero nuko guhera mu myaka ishize hari abazungu bigeze kuzana umushinga w'umuriro uragenda ugarukira hakurya hariya muri santere Karambi tutakambye ngo natwe baduhe umuriro batishwi ndetse hari ubwo twigeze no kwiterateranya tubona amafaranga agera kuri miliyoni 6 tubwiye leta ngo iduhe umuriro abaye basa baratubwira ngo tudafite miliyoni 145 ntabwo tugomba kubona umuriro amafaranga twari twateranije turangira turabwigabanira turabwirira. Ubu rero turategereje iyo tubajije batubwira ngo dutinde gupfa ngo naho ubundi byiza biri imbere wagwa uzafe naho uzaramba we umuriro azawucaka icyo nicyo gisubizo baduha nta n'ikindi hashize imyaka irenze 10 bajya gucaginga bakamuca amafaranga ko ufite umuriro wacaginga iwawe umuntu yashinga na atari wakwikorera harawusabye bakavuga ngo bazawuduha nanubu twategereje twarawubuze. Ee cyane naho amazu imyaka 9 nasanze nta muriro hari kuba icyo gihe babisaba ntibarawubona. Nitwa Nomba Se Jean Claude. Icyo dufite hano ni ikibazo cy'umuriro mu mikorere yacu wenda nk'urugero nkanjye ubona ko mfite kenkayori ariko hari byinshi abaturage bacu baba bakeneye ariko ntibabashe kubibona ariko tubashe kubona umuriro ibyo byose byabasha kubageraho n'ibyerekeranye n'inzugi za mitarike bakora urugendo rwo kujya kuzikoresha ugasanga ku biciro zihagaze hiyongereho n'amatike ariko tubashe kubona hano umuriro wenda nimba urugi aho barukura rubahagaze 50,000 wenda hano bajya rubahagarara nka 42 byibuze kuko twabonye umuriro. Izo n'imbogamizi nk'abaturage bano dufite n'ibindi byerekeranye n'amasaro dukoresha imirasire ugasanga nta njyana irimo nta nyungu ahubwo n'ibihombo amakampani y'imirasire za mobisoro ugasanga niyo turimo kwikiriza twebwe tugasubira inyuma cyane nk'urugero nka hano kuri ino nzu yanjye nkoresha imirasire igeze kuri 4 nishyura 189,000 buri kwezi urumva ko ari amafaranga menshi cyane twigeze gutanya amafaranga muri kano gasantere miliyoni zigeze kuri 4 n'igice. Dusaba abakozi bo muri wasa baza kudusura tuganira nabo batubwira ko bitashoboka ngo twe tugeze kuri miliyoni 10 ubwo ducika intege ayo mafaranga turongera turayagabana kibera mu bwigunge bw'icyo nta kubona umuriro. Ufite ikibazo cy'uko tudafise umuriro muri aka gagari kacu no muri uyu murenge tububonye wo tugirira akamaro cyane. Imbogamizi ni uko nyine duca tugira ikibazo cy'uko nk'umuntu ashaka nko gukoresha nk'aho yogira amata akayashyira muri firigo nta gacaro nk'ukuntu yoyashyira muri firigo. Nyuma yo kubona iki kibazo ndetse no kuvuga ko ntako batagize ngo bakigeze ku nzego zitandukanye zibishinzwe ibi byatumye ku murongo wa telefone tuvugana n'umuyobozi w'akarere ka Kayonza Bwana Murenzi Jean Claude maze dutangariza koko aka gace bazi ko nta muriro w'amashanyarazi uhari ariko ko ngo bajye gukora ibishoboka byose ngo ubundi bakazahageza umuriro w'amashanyarazi abaturage bakazayegereza ku ngo zabo. Yes, murakoze cyane ngira ngo nk'uko bivuga mu murenge wa Murundi kimwe n'iyindi mirenge yo muri karere ka Kayonza hari gahunda muri gahunda yo gukwirakwiza umuriro hirya no hino dufatanyije na REG muri aba bashinzwe gukwirakwiza umuriro mu cyaro. Mu by'ukuri hari gahunda zirahari izo kugira ngo no muri utugari no mu midugudu itandukanye n'uburyo umuriro wabageraho. Ni nka ho Murundi ubundi mwaka ushize
bari ntabari bafite umuriro wa surface wa wundi wisumbuye bari bafite monofaze ariko ubu ngubu turabashije yose line ya surface yabafashije gukora ibikorwa bitandukanye birimo gusudira birimo gukonjesha amata yabo kubera ko bakoresha generator ibyo bikorwa hirya no hino mu mirenge turimo turabikora no muri uwo mudugudu wo muri Karambi rwose nabo turabizeza ko vuba tuzareba uburyo abantu nabo bagezeho mu muriro ko bari bagize uruhare mu kwiteranyiriza amafaranga ariko nyuma bakabona ntacyo bitanze bakongera bakayasubirana baranashyize kuri sako bazongera bagira icyo batanga cyangwa muzabikora nk'ubuyobozi gahunda ihari yo kubigeragezayo muri izo centers ariko ubona bakagira uruhare rwo kugenda bikonekita ku mazu yabo niyo hari uruhare rubasabwa kugira ngo uwo muriro ube wabageraho ariko icyo gitekerezo ni cyiza turagishima kuba bari banakoze n'urwo ruhare ariko ubwo ni ukureba uburyo abantu bari bagezaho bakomeza muri uwo murongo wo kuba tubafatanya nabo bakabona umuriro biramutse bigenze bityo ikibazo abaturage bafite cyaba kibonewe igisubizo ariko nanone ukibaza uburyo abantu barenze ubwo bakusanya amafaranga akongera agasubiranwa nabo ndetse ngo bakahita banayarya kuko bumvaga ko byarangiye ukibaza niba ibi nabyo bizahita bishoboka mu murenge wa Burundi ho mu karere ka Kayonza mu burasirazuba bw'u Rwanda ndi Seresa na Yurusha Amaboko BTN TV.